unda tangira saa 7 ageze saa 12 ataha unda tangira saa 1 ya nimugoro ageze saa 6 za ninjoro agataha undi agatangira saa 7 za ninjoro akageza saa 1 mu gatondo umukozi wa leta uhembwa miliyoni enye muri leta tuzisaranganye mabo bantu bane tusaranganye imirimo muri bose akazi muri rusange abanyarwanda babona imirimo amasaha yose bayabyaza umusaruro kandi hehe na stress kandi bose bahembwe babona kazi bose batunge ifaranga none ifaranga risasagire rigere muri bose ifaranga ry'igihugu rizagira agaciro ariko mugeri atunzwe nabamwe ntabwo ifaranga ry'igihugu rizigera rigira agaciro wemeranya n'abavuga yuko ubukungu bwo mu gihugu ubungubu mu Rwanda buri mu bantu bamwe birumvikana n'abantu bamwe batarenze 250 bakabije bashaka kuba muri kuva kuri 200 kugeza kuri 250 bitewe n'ubumenyi n'ubushakashatsi mu by'ubukungu bw'imbitse nzi kandi nagenzuye kuva hasi ku mutoroje wo hasi kugera muri za ministeri zose no muri presidence kuko usanga umuntu umwe yibitse ama hectares y'ubutaka bwakabaye butungwa n'umudugudu wose ibyo biratangaje tekereza abantu 200 bose bagiye bibitse ayo ma hectares abaturage baturahe babonaho baba babonaho bahinga batangira kubigisha ku butaka ari buke ku Rwanda ari ruto kandi u Rwanda nyamara si ruto ni runini bihagije kuko Imana yarubaremeye yari ziko dubahagije bitewe n'umubare wabo yateganyije kugeza ububo batazi bashobora kuba Imana yarateganyije umubare wabo n'ubwo butaka bizaterwa n'umubare miliyoni 300 kandi tukiri miliyoni bahikaze n'icyo bakunze kumva TV online nkuko dukomeza kwibasezeranya mu cyo gitandukanye masaha atandukanye tugenda tubagira ko tuzatubashakira abantu batandukanye tukabaganiriza ndetse hari nabo mudusaba ko tubaganiriza ibyo byose rero turabikora icyo tugusaba wewe ni uko arasubira kuri YouTube channel yacu wowe utari yabonesha ngo ubashe kubona inkuru yose dushyizeho byaba rwose bitangaje ntago ari ikintu cyiza kujya ushakisha no gutwara umwanya kandi turi mu gihe cyo kwihuta cyane ngira ngo rero ukora subscribe niba usanzwe ukurikira amakuru yacu nta kibazo niba utarayikora nawe yikora kugira ngo ubashe kubona amakuru yacu turi kumwe rero n'abantu batandukanye hano bamwe ntabwo mubamenyereye abandi murabazi no sibashya cyane ariko twahera kuri First Lady akongera akabiyibutsa akabibwira ngiye banyita mu mukana Marie Louise ndi mama w'abana bahuye n'intoki za perezida wa Ruda 10 ubwo rero nk'abandi First Lady nk'uko mubyumva nk'abandi umudamu we murakoze murakoze wowe wifande Akarda katarafatiranga muntu. Aha, wowe witwa? Karda gato katarafatiranga muntu. Mazina yanjye nyakuri ni Barafina Rwa Spabunes. Yego, bivuze neza. Barafina Rwa Spabunes. Aha, katu titaraje kuri papa wanyu reka tubanze tugere nawe hano. Je ne sais pas si tu as fait un peu de temps. Aha. Yes, Barafina, umwimerere ikindi ni bakavukire birumvikana nje nkaba nitwa umusaza w'umunyapolitiki mwiza w'akataraboneka mpuzamahanga mpuzamakungu Barafinda Sechikubo Fred ku mpamvu nziza nyinshi 200 zayobora u Rwanda neza n'ibihumbi 200 byayobora Afurika neza n'ibihumbi 20 byayobora isi neza Barafinda rero ni umuntu w'umwarimu mpuzamahanga w'umuhanzi utarahanzweho uhanga bigafata bigakomera byakomera bikagirira bose umumaro nta vangura iriya ryose rero umuhungu kuri Barafinda wongeraho Rwa akitwa Rwa Barafinda wafatiye Rwa ibanza prefix akabanziriza jambo Rwa
ugashiraho nda ihera ukura mu Rwanda rwabarafinda mwene barafinda wavukiye Rwanda nkuko nabisobanuye haruguru hari akavukire ka wakataraboneka naho obakobwa ni barafinda rwa yufashe rwa ibanza ugashira kuri nda ihera izo hagati uzirengagije ukura mu Rwanda ni barafinda rwa w'umunyarwanda kazi mwene barafinda wavukiye Rwanda hatazagira umuvango ya hanyuma noneho dutangira kuganira ndagira ngo duhere kuri direction campus igisobanureho turabona iri ku kibaho kibaho nicyo wigishiriza abana bawe cyangwa ni n'abandi bose uracyibwira ibintu byinshi bitandukanye muri roda tugira ibikoresho bitandukanye mu turere twose nagiye mbishinga biriyo eriya hino mu turere 30 kandi abaturage nk'abatoza kugira uburere bw'uturere twose tugize igihugu uburere bw'uturere twose 30 uko ivuye iburasirazuba uburere bwaho ntabwo ari bwo kimwe n'uburere bwo mu majyaruguru n'iburengerazuba nuko usanga bugiye butandukanye ariko twese turi abanyarwanda nabo mu mujyi w'u Rwanda Kigali nabo bagira uburere bwabo ariko twahurizwa hamwe tuhurizwa hamwe n'ingobyi yatubyaye u Rwanda n'umuco gakondo kanani y'abanyarwanda twasigiwe na Gihanga Ngomeshana akabwira akanyarwanda uzandindira abanyarwanda n'umuco usigasirwe ibihe byose abakiri bato bawutoza abatoya kuko inyoni nkuru itoza intoya kuguruka bityo rero bajye bawuhererekanya batyo izabe irage rya bose ibisekuru n'ibisekuruza y'ibihe byose ni muri urwo rwego rero ibi byerekezo twaje tuvuga tuti ni ngombwa biba mu mutwe w'umuntu kwa lugha ya Kiswahili inaitwa dira ya dunia ni campus direction nk'uko wabivugaga yerekana ibyerekezo byose ariko kuko isi ari umubumbe cyangwa iteye nk'igi ukuntu isi irizenguruka irikaraga itya ntabwo yikaraga itya mu butambike itorora yikaraga mu buhagarike ni muri urwo rwego rero harimo ibyerekezo bine yo mu majyaruguru iburasirazuba iburengerazuba n'amajyepfo tugakuramo ijambo news mu majyaruguru iburasirazuba iburengerazuba n'amajyepfo iyo ni news niyo mpamvu muzabona uyu musaraba hari n'umuntu bawukoreye bawutunganyirize kugira ngo azawubambweho Yesu Kristo niyo mpamvu ubona n'abantu benshi abakristo bakora batya tayari ni campus direction ni ibitekerezo bizima byiza bitahitana umuntu ahubwo byamuyobora neza mu bumuntu mu mutima wa kimuntu aya akaba ari amakuru meza good news muri Ruda ibagejeje Ruda ni Rwanda Revolutionary United Democratic Advancers for 200 good men causes ni ishaka nyarwanda riharanira ubumwe bw'abanyarwanda muri demokarasi yihuse ku mpamvu nziza nyinshi 200 ku Rwanda 2020 kuri Afurika n'ibihumbi 20 ku rwego rw'isi ukatubariza kuri wa@ruda.tike birumvikana no kugasaraba 2057384826 bityo rero u Rwanda tugashaka abantu bamenye ibyerekezo byaro kugira ngo umenye campus direction nuko ufata akaboko k'iburyo nk'uyu mwana ahagaze hano first lady nawe urabona ko ahindukiye nanjye ndahindukiye ariko birumvikana n'uyu arebyiriye abanyarwanda ubabajije ngo aba bantu bari kureba mu kihe cyerekezo cy'u Rwanda ni kihe cyerekezo cy'intara yo mu Rwanda ni kihe cyerekezo cy'akarere k'u Rwanda cyangwa umurenge cyangwa akagari cyangwa umudugudu cyangwa urugo cyangwa hugeza hari hose ibyerekezo ntibabiza abize n'abatarize kubw'iyo mpamvu mwarimu mpuzamahanga ndahasesekaye imaze birumvikana yufashe akaboko k'iburyo kanjye
urakana ko bo barebye iriya nje ndebye ino hari mitandukanyirizo baneye umugongo nanye mbateye uwundi ari kugira ngo tujye mu cyerekezo kimwe kiterambere rimwe mu myumvire singiye mu iterambere ryo mu bwo n'ukufata akaboko k'iburyo ukakanyaga mugu mu gikomando bajye babibona byavuye kuri campus direction hanyuma ugakata rimwe gute ugubukase 90 degrees ukongera ukitunganya ukongera ugakata iyindi 90 yufasha 90 ugateranyaho 90 bibyara 180 ni cyakabiri cy'uruziga ubwo tayari ubuzengurutse isi icyakabiri ubuse aho narebaga niho nkireba ubwo byahindukiye nimba byahindukiye mu cyerekezo ubwo niyo mu bwonko byahindukiye ngomba guhita feeling aho ndeba ntabwo nge feeling inyuma niyo mpamvu Imana nayo iremye umuntu yaremye imbere iremye inyuma iremye iburyo iremye n'ibumoso impande zose zari zirimo icyerekezo ni muri urwo rwego rero hano aho umuntu arebye amaze kubigenza akaboko k'iburyo kahita kiyobora iburasirazuba akiburyo akibumoso kiyobora iburengerazuba mu gihe ibumoso iburyo hagiye akaboko k'indyo niho iburasirazuba niho izuba rituruka mu gatondo rikaza rikarasa ku bantu n'ibimera n'inyamaswa n'ubutaka n'amazi ikiremwa muntu kikunguka vitamine D ikomeza amenyo inzara n'amagufa muntu iyo bagufunze muri gereza rero ukabura rya zuba ryagenwe n'Uwiteka igeno ry'Uwiteka ku kiremwa muntu ubu mubuzuze vitamine D niyo mpamvu uzasanga huma kuko amagufa n'imisokoro ntibigikomeye inzara zikavamo wajya kuzikuramo zivamo zeruka n'inyamaswa bororera mu mazu babazi bazivukize vitamine D izo bororera mu biraro niyo mpamvu umwimerere baba wishe Uwiteka yazihaye niyo mpamvu nafashe inshingano zo kuzasenya gereza ntashiraho insembura gifungo byumvikane neza kubera gereza nakabikabishe kamunga ubukungu bw'igihugu kamunga n'abene gihugu n'ikiremwa muntu n'uburenganzira bwa kiremwa muntu bukahapfira nta keza kagereza ni muri urwo rwego rero campus direction yumaze kureba neza umusaraba abakristu bakora ku isi yose mu majyaruguru n'iburasirazuba n'iburengerazuba n'amajyepfo kurama ijambo niyuzi ruda irabitangaje ku rwego mpuzamahanga turi kumwe n'umubavu TV online kwese kwikora na buhanga satellite hafi kuri wa eshatu akadomo ruda akadomo tike ni muri urwo rwego rero akaboko kiburyo yo aho kagiye niho iburasirazuba aho umuntu arebye niho mu majyaruguru ahateye umugongo niyo majyepfo akaboko kibusa kibumosa aho kiyoboye niho iburengerazuba nuko umuntu amenya icyerekezo arimo niyo bagushimuta niyo wayobukaburira mu ishamba ry'inzitane ugomba kumenya ubwo buhanga n'ubuhanganye bwo kumenya kwiyobora bityo rero kwiyobora nibyo bishingiro rya byose niyo mpamvu nashoye kwiyobora igitse cy'ikinyejana ntasanganya ry'impanuka iyi niriya yampitanye nubwo barushimuse abashimutage banshimuse ariko nashoye kumenya ibyerekezo banyerekezagamo ni muri urwo rwego rero birumvikana amasaha 28 ukamenya icyerekezo urimo abantu benshi bumva amasaha atambuka umunsi kuwundi kuva ku wa mbere kugeza ku cyumweru ntibazi by'amasaha uko yaje muri iyi si amasaha imbere muri uru ruziga harimo amasaha 12 birumvikana ariko inyuma yaho hari indi mibare ihari biratangaje imbere bayita hour clock mu gihe inyuma bayita GMT
isaha mpuzamahanga mpuzamakungu birumvikana imbere n'isaha y'imbere mu gihugu ku rwego navuga nko ku rwego rwa Afrika ku mugabane umwe ariko ku yindi migabane amasaha yaharahe aratangaje yuva kuri ikweta ku murongo ugabanyamisi kabiri uyo ngoyo wa ikweta uvuye hano uzamuka 15 degrees tuziti ntambwe 15 icyo gipimo umuntu yunguka isaha ariko wava hano kuri uyu murongo nanone umanuka intambwe 15 degrees igihugu gitakaza isaha n'umuntu kirimo agatakaza isaha niyo mpamvu tugira amasaha atandukanye uko wiyongera ruguru kuri degrees 30 ubwo ni 15 kubye kabiri haruguru y'umurongo ugabanyisi kabiri bunguka amasaha abiri wabitera umanu kuva ku murongo ugabanyamisi kabiri utakaza amasaha abiri niyo mpamvu habaho ninjoro hakabaho no kumanywa GMT saha mpuzamahanga mpuzamakungu nuko yaje mu Rwanda tubara kuva ku samoya saa 2 saa 3 saa 4 saa 5 saa 6 saa 7 saa 8 saa 9 saa 10 saa 11 na saa 12 ariko ntibaje bavuga saa 10 saa 13 saa 13 baje bazivuga ubundi zikomereza kuri rimwe nimba 12 kagarukiya ukomereza ahari rimwe 13 kahakomereza ku isaha mpuzamahanga mpuzamakungu mwarimu mpuzama 14 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 21, 22, 23, 28, amasaha 28, 24 hour clock. Nuko avuka tusaba ko abanyarwanda bose bakora aya masaha ayimbere mu gihugu n'amasaha mpuzamahanga tuyakora. Dusi undatangira saa 7 ageze saa 12 ataha. Undi atangira saa moya ya nimugoro wa jesu saa 6 za ninjoro agataha. Undi agatangira saa 7 za ninjoro akageza saa moya mu gatondo. Umukozi wa leta uhembwa miliyoni enye muri iyi leta. Tuzisaranganyemo abo bantu bane. Tusaranganyemo imirimo muri bose. Akazi muri rusange. Abanyarwanda babona imirimo. Amasaha yose bayabyaza umusaruro. Kandi hehe na stress kandi bose bahembwe babona kazi bose batunge ifaranga none ifaranga risasagire rigere muri bose ifaranga ry'igihugu rizagira agaciro ariko mugeri atunzwe na bamwe ntabwo ifaranga ry'igihugu rizigera rigira agaciro wemeranya n'abavuga yuko ubukungu bwo mu gihugu ubungu mu Rwanda buri mu bantu bamwe birumvikana n'abantu bamwe batarenze 250 bakabije bashaka kuba muri kuva kuri 200 kugeza kuri 250 bitewe n'ubumenyi n'ubushakashatsi mu by'ubukungu bw'imbitse nzi kandi nagenzuye kuva hasi ku mutoroje wo hasi kugera muri za ministeri zose no muri presidence kuko usanga umuntu umwe yibitse ama hectares y'ubutaka bwakabaye butungwa n'umudugudu wose ibyo biratangaje tekereza abantu 200 bose bagiye bibitse ayo ma hectares abaturage baturahe babonaho baba babonaho bahinga batangira kubigisha ku butaka ari buke ku Rwanda ari ruto kandi u Rwanda nyamara si ruto ni runini bihagije kuko Imana yarubaremeye yari ziko dubahagije bitewe n'umubare wabo yateganyije kugeza ubu bo batazi bashobora kuba Imana yarateganyije umubare wabo n'ubwo butaka bizaterwa n'umubare miliyoni 300 kandi tukiri miliyoni.